kubera impamvu z'uyu munsi duhawe Imana ihaye neza kugira ngo tuteraniremo tubishimiremo reka agira tuze gusenga Imana nyuma tuze gufata umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana kuko turabizi uyu munsi wo ku cyumweru ni umunsi wawe kugira ngo ushime Imana ndetse unezo rigenwe Nous avons mis en place des compromis, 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 nous avons turashimiza ryawe rikomeye turashimira gaza bitangaje uri Imana Abrahamu uri Imana Isake uri Imana y'amasezerano uyu munsi tusanzwe ku buzima bwacu aho bera bose ateruye ku isi turasabira ngo ukomeze ubashishe kumva ijambo ryawe ndetse ushake imbaraga ku buzima bwabo ndetse natwegane ijambo ndetse imbaraga n'ubushobozi kugira ngo abategera bose naho rigera ibashe guhindura byinshi kandi ndetse ibashe kubakomeza C'est un peu comme ça, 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 c'est Je suis venu à la maison. Icyambere turashima Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo kuko yatwizeye ndetse ikabasha kuduheza n'umurimo kugira ngo tubashe kugeza ku bandi ntangiye Yesu uza akunda Imana bose ku isi aho bari abanyetorero ba Hope cyangwa se abanyarwaho inshuti zabo ndetse n'abakristo bose rusange ndetse n'andi matorero ari hirya no hino tubashe kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi twifuriza amahoro y'Imana ntabwo turi buze gutinda muri iri jambo kubera ko mubizi ko isi yose muri iki gihe isa naho yugarijwe n'ibihe bigoye ariko hamwe n'ibyo hari icyo ijambo ry'Imana ribivugaho kandi hari icyo umwuka wera agenda abisobanura ku bantu benshi batandukanye ndagira ngo twibukanye bukeya ubushize twajye tuganira bukeya ku magambo yari mu gitabo cy'ingoma za kabiri ibice birindwi n'umurongo wa 13, 14 ndetse n'umurongo wa 15 ingoma za kabiri kubera ko iri jambo ngira ngo Imana yaritanze muri kino gihe cyane abantu benshi kugira ngo basubiremo bumve icyo Imana yivuga kuri ibi bihe ndetse hari n'amasezerano Imana yitanga kugira ngo ibindi bigera nk'ibi abantu bazibuke abantu bazongere kandi basubire mu byanditswe bumve icyo Imana yivuga ubwa kabiri ibice birindwi n'umurongo wa 13 n'umurongo wa 14 ndetse ku 15 kugira ngo tuze gutangamo n'ihumure rigufi ariko kandi ni mutima kugira ngo abantu baheranwe wenda n'ibibazo bahigeno hino ku isi n'abatewe n'ubwo bari ibyorezo ndetse n'ibitumwa bikomeye kugira ngo basubire ihumure cyane cyane abanyetorero cyane cyane abanyetorero rya Kristo ku isi baguma kuba bafite ihumure ndetse kugira ngo babone ihumure n'abandi bantu hamwe n'ibyo rero reka dusome imirongo ibiri gusa tuvuge amagambo magufi hanyuma tuzoganira ku cigwa cyacu cy'uyu munsi ku ijambo Imana yadushyize ku mutima niryo turimo gutindaho umwanya mugufi ariko hamwe n'ibyo reka tubanze mu ijambo haravuga ngo
nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwi cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye icya mbere nibicisha bugufi bagasenga kabiri bagashaka mu maso hanje icya gatatu bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi uhindukira ukareka ingeso mbi hano watandukanye niko kwihana kwicuza ariko guca bugufi bisa no guhindukira umuntu ava mu nzira mbi yari arimo kugira ngo akomeze inzira y'Imana biravuze ngo cyangwa se Imana irahiriye iravuga ngo nanje nzumva ndi mu ijuru ariko habanje kuba birabintu twamaze kuvuga hejuru nka bitatu aribyo gusenga guca bugufi ndetse no guhindukira abantu bakava mu nzira zabo mbi nibwo Imana izumva iri mu ijuru ikadukiriza igihugu cyangwa se ikadukiriza ibihugu iri jambo ngira ngo umunsi ukuri ni pratique ntabwo ari amateori cyangwa se ni ijambo risa n'aho rikubiyemo wenda principe z'Imana cyangwa se wenda amahame yayo bivuga ko Imana rimwe iteza imvura ubundi igateza amafa igateza za mugiga igateza inzige ngira muri murabyumva hirya no hino ku isi nk'abantu batuye mu bihugu bya Kenya tugenda twumva ko harimo inzige zateye igihugu ibi ni ibizage byandikwa muri Bibiliya kuva kera mwumva imyuzure hirya no hino ku isi mwumva ibishitsi n'ibindi byinshi ibyo byose hari igihe Imana izibereka bikabaho ariko kugira ngo usa ngo izarikangura mu bantu abantu bace bugufi abantu basenge abantu bihane abantu bahindukire ngira ngo ijambo ryo guhindukira wenda mu Kinyarwanda birasa naho yoroheje ariko mu zindi nimi bisa naho ni ukwihana ni uguca bugufi hari amagambo dukoresha cyane mu rurimi rwacu yo kwihana no kwireka kwirega bisa naho ni nko kuvuga ibintu umuntu yagiye akora ariko kandi kwihana ni uguhindukira umuntu akareka kutubu cyangwa se kuvayo umuntu kuva mu nzira yari arimo agahindukira agafatiye n'inzira muri murongo rero muzukuri ngira ngo kubera ijambo dufite hashimara bivuzeho tekereza yuko abanyetoro bose aho bari ku isi ndetse n'abakristo bose muri rusange bakoze b'Imana abanyamasengesho abapastori bamusenyeri n'abandi benshi batandukanye n'izindi nzego za leta reka ibi bihe turimo tugerageze guhindukira kandi ducinda bugufi ndetse tumwe dusenga Imana hari byinshi Imana izakora iri n'isengesho riri muri isezerano Imana yavuze iyo tubikoze neza tugahindukira Imana idukiriza igihugu tekereza ko abantu bose babyizeye kandi Imana izabikora hanyuma y'ibyo ndagira ngo nanone kuko nari mbivuze iryo rya ijambo ry'ihumure muri rusange kugira ngo abantu bose bari bafite ubwoba hirya no hino ku isi batuze baceceke kandi bakomeze basenga Imana kuko ari cyo Imana yabivuzeho ariko nanone uyu munsi nifuje ko tuganira ijambo rigufi ribaze iminsi ku mutima wanje ririmo indahiro nise naho mu zindi ndimi wenda cyangwa burundi ndimi wenda nakwita ko rufitanye isano n'urwo twavuga ko nubwo cyangwa se naho n'amagambo yanditse mu gitabo cy'Abakuki ni bike 2:17 turangiza ku murongo wa 18 hanyuma turongera twifashishe none rindi jambo ry'umuri Daniyeli ni bike 3:16 kugeza ku murongo wa 18 tuze gusoreza muri Zaburi ya 23 ku murongo wa 4 niturangiza tuze kuvuga gusa kuri iri jambo n'indahiro muri bihe turimo by'imperuka cyangwa se bigoye muzukuri abakristu bagomba gusubira ku mihame yabo indahiro barahiye cyangwa se igihango bakoze yo kutava ku mwami Yesu cyangwa se yo kubera ku rutare na Yesu Kristu
ndetse no ku byanditswe byera ari umusingi w'ubuzima bwacu ndetse n'ubugingo. Reka dusome twihuse ijambo. Narivuze Habakuki n'ibice bitatu n'umurongo wa 17 turageza ku murongo wa 19. Biravuze ngo naho umutini utatoha n'inzabibu ntizere imbuto, bagahingira ubusa imyelayo n'imirima ntiyere imyaka ibimanjire imyaka n'intama zigashira mu rugo n'amashyo akabura mu biraro, ntabwo kimunani ntakazabuza ko nishima n'Uwiteka kanezerwa mu Mana agakiza kanjye. 19 Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye, ibirenge byanjye abihindura cy'imbarakazi, kandi azantambagiza aharenge yanjye. Amen. Murumva ko iri jambo twatangiraga ngo naho, murabizi ko hari byinshi bizagiye bihinduka mu bihe bishize. Reka nkomeze n'Abanyekongo bari hirya no hino ku isi, ndetse n'abari mu bihugu n'abari mu duce tw'imisozi irengeye cyangwa se wenda kivuye majepfo, ngirango ni ijambo nariyo cyane cyane ndabareba. Murumva ko hari ikibivugaho, biravuze ko nubwo amatungo yashira mu biraro, murabizi ko abantu benshi bagiye babura aho kubera amatungo wari n'umuco ndetse wabahatuye. Ariko kubera ibindi twagiye tugiyemo bikomeye nyine bigoye bizajya biremeza abantu, ijambo ryavuze ngo nubwo izo zoshira zose, izo kazabishira mu biraro, amashyo akarangira, intama zigashira, imirima ntiyere, iyindi mbese ikarumba cyangwa se wenda n'inka zikibwa zikanyagwa zikaribwa, murabizi ko ibyo bizajya bigera ku bantu byinshi. Bibiliya yavuze ngo nubwo izo zagira naho zabaho, nubwo ibyo bihe twabyinjiramo, nta kabuza nta cyatuma tutishimana Imana kakiza kacu. Ndetse Bibiliya yavuze munsi ngo Uwiteka Yehova niwe mbaraga zacu, kandi ngo azadutambagiza aharengeye. Bavandimwe, mwihangayikire muri bino bigoye bikomeye, ndazi neza kuko hari icyo Imana yatuvuzeho kandi Imana izagisohoza. Imana izadushyira aharengeye, Imana ishafite isezerano ryayo ku buzima bwacu. Ntekereza kuko ibihe biri inyuma nibyo byiza kuruta ibihe byatambutse. Muri Daniyeli ibice bitatu mirongo cumi na gatandatu aravuze ngo Sanduraki na Meshaki na Abedenego baramusubiza bati Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo, ntayo nta mpamvu ihari. Mu by'ukuri nubwo bisa naho imipaka ifunzwe, imirimo isa naho ihagaze, ingendo nyinshi zirahagaze ku bacuruzi ndetse n'abazinduka ndetse n'abakora n'utuzi muri ino misanto, benshi bari mu mago, abandi benshi barasa naho umunsi bari kwibaza uko bizagenda. Nta mpamvu nini, ibindi bihe Imana yagiye ivuga kuva na kera ko bigomba kubaho, ariko ntabwo binateye n'ubwoba kubera kuko abantu bizeye Umwami Yesu. 17 bavuze ngo niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza. Reka mbabwire ko Imana dukorera izadukiza ibintu turimo, izadukiza umwijima utwugarije cyangwa se ugarije isi ndetse n'amatorero rusange. Tekereza ko ndetse muri ino misa abantu benshi bari bateranira mu mago, abantu bari bateranira hirya no hino biherereye. Ibi na byo bikangura intekereza ko Imana ishatse kuza nakugira ngo n'abakristu nabo bakanguke ndetse n'abantu bose muri rusange, ari abayobozi b'ibihugu ndetse ari amatorero n'inzego zitandukanye nyine za Leta, kugira ngo abantu bongere kandi bibuke ko hari icyo Imana yivuga ku buzima bwabo. Hanyuma rero biravuze ngo ibasha kudukiza iminwa y'intare cyangwa se umuriro ugurumana, kandi izadukiza. Mu by'ukuri iri ni isengesho ryo kwizera. Nubwo bihari, tekereza ko ibi turimo Imana zabidukiza, Imana zabiturinda, Imana zabituvanamo ndetse tibitinze vuba cyane, bigiye kurangira kuko turabyizera. Icumi n'umunani aravuze ngo ariko naho, iri jambo riratinzeho cyane, naho ni nk'indahiro.
bene data bavandimwe ikinige cyo kurahira cyo gogera mahame y'idahiro twarahiye kuko twizeye mwami Yesu haba mu bigoye by'intambara by'izuba ibihe by'amafa ibihe by'umujinya w'isi n'ubuzo zaba byose ariko ari cy'Imana yavuze ariko naho itadukiza nyagasani umenye ko tutari ukorere imana zawe habe no kuramya icyo cyushanyo cy'izahabu wakoze. Amen. Nzukuri murumva ko iyi ni indahiro ikomeye cyane nashatse kubasangiza kugira ngo dukomeze ku mahame dukomeze duhagarare ku cyo twamenye twizeye ndetse no gufatira urwitorero rw'intumwa n'abahanuzi kandi hari icyo Imana yagiganje kuvatira ku buzima bwacu hamwe n'ibyo mureke dukomeze twiringire mwami Yesu ibintu byinshi azabitugezaho kandi ibi turimo tuzabivamo gusa iyi ndahiro kirahira abantu bose ndazi ko hari abantu benshi yohoye n'intambara yohoye n'ibibazo nk'ibi turimo batagira bagenda bacika intege bagenda bava ku ndahiro bagenda basubira inyuma ariko bireba yavuze ngo naho ibitindi tatoha inzabibu ntizere amashyo agashira mu biraro imirima ikarumba inzige zigatera ingendo zigahagarara wenda n'umuti barakuvuga cyangwa usize inkingo ntiziranaboneka kandi nabwo ngira ngo sizo cyane zo irimo gakiza twizera ko umwami Yesu afite igisubizo kuri ubu buzima ndetse n'ibihe turimo ndeyo yavuze ngo nta kizatuma tutizera umwami Yesu bavandimwe ngira ngo mureke twigane urugero rwa Sendraka ba Mishaka ba Abedenego n'izindi ntumwa zagiye zisira indahiro bagiye barahira umwami Yesu bagiye bemera muri uko benshi bagiye batotezwa ba perpetuari mu birahire barahakana ndetse hariho n'abandi benshi bagiye bavuga bati tibishoboka hacyo twizeye hacyo twemeye hacyo twakiriye tukokirekura nimukomere ku rutare nimukomere ku jambo ry'Imana kandi mukomeze amasezerano ikimara yavuze izagisohoza dusoza rero hano mu gitabo cya Zaburi cyangwa se Zaburi ya 23 nimureke turangiriza 23 Zaburi ya 23 turahagarara ku murongo wa mbere ndetse tugere ku wa kane ariho tuza gusoreza iyi ndahiro yacu tunabasaba n'uzukuri nk'abanyetorero dusaba abakristu bose ku isi aho bari abantu bizeye umwami Yesu abantu bafite icyo bamenye kugikomeraho kugihagararaho ndetse no kwizera ko ibihe turimo kubizarangira kandi bizashira kandi ariko Imana niyo ibivugaho niyo rero 3 n'umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4 Zaburi ya 23 cyangwa se 23 kirundi cyangwa se wenda muzindi mvugo iterana magambo n'umurongo nyangari gatoya 23 umurongo wa mbere kandi niwe mwungeri wanje izakena anjyamisha mu cyanya kigwa kibuwisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo bavandimwe reka angana naho tuhagarare tubashakarongo cyane reka mbasabe gusubira mu ntege mu bugingo imana basubiza mu ntege mu bugingo muri kino gihe abantu baratendeye ku kiwe abantu baracitse intege abantu barasubira inyuma abantu bibazaga ku by'iki kibazo amaherezo yacu kubizagenda agabe ku bantu benshi bagiye bafunga imirimo bari bafite abandi barimo baribaza ukuntu bazabaho abandi baribaza kubizagenda ariko nimusubize mu ntege mu izina rya Yesu Kristu imbaraga z'Imana zibe hejuru kandi mukaba yari abarinde ndetse abaganirize kubera ko ukoresha Imana yabivuga murongo wa kane haravuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikintu cyose kuko ndi kumwe nawe ishyimbo yawe inkoni yawe nibyo bimpumuriza untunganyiriza ameza mu maso y'abazi banje unsize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara n'ukuri kugirirwa neza nibambe bizanyomaho iminsi yose kiriho nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka yose. Amen. Bavandimwe reka muzukuri
tufatanye isengesho igufi turabashimira cyane ku mwanya nyuma duhaye kugira ngo dusome ijambo ry'Imana kandi ryihumure ndetse bakomeza muri bihe turimo bigoye kandi bikomeye Imana ikomeze bashoboze Imana basubizemo imbaraga Imana basubizemo intege mu bugingo ikindi mukomeze iyo ndahiro mwarahiye kuko tuzaba ku mwami Yesu haba mu by'intambara haba mu bigoye bihe by'imvura bihe bigoye by'intambara bihe abiruhije Kristo ari kumwe natwe kandi ni umusingi wacu kandi tufashikane Imana izumisha muri cyane Imana ibakomeze kandi Imana ibuzuze imbaraga reka nsoza mugira mbese abanyetoro baho uyu muryango baho kugira ngo bakomeze babimbere y'Imana muri bihe turimo biherera kandi bakomeza nanone gutera amabwiriza y'igihugu kuko bazumva turabashimira cyane ku ntambwe bagezeho ndetse n'uburyo bwo kwitwara n'uburyo bakomeje gusenga ndetse no guca bugufi Imana ibe neza Imana ibiteho murakoze cyane arusha Imana Imana ijambo ryumvikanisha imitima y'abantu kandi rigira imbaraga n'ubushobozi bwinshi ndetse rirashobora guhindura benshi bari bacitse intege bari bananiwe barasubiye inyuma abibazaga ibintu byinshi barafite ubwoba basubizamo imbaraga hari imbaraga z'Imana zikomeza ibitangaza Mwami Yesu reka indahiro tuyikomereho cyane naho byinshi byagiye bicika ahandi bikabura uburyo ahandi ntibishoboke amashuri abashyira mu biraro imirima ntiyere ndetse n'utuzi tugahagarara abandi ibyo bari bategereje kuzabona ntibikunde ndetse Yesu Kristo Mwami uduhereze imbaraga muri ruhimbi ndetse dusigere icyorezo cy'indwara kugira ngo gihagarare giceceke ubwiza bw'Imana buboneke ndetse ubutumwa bwiza bukomeze bugende kuri isi yose n'ingendo zikomeze kandi Mwami Imana rishime n'izina ryawe n'amatorero ndetse yo hino ku isi ahari yasubize mu imbaraga kugeza umwami wacu Amen. Merci beaucoup, Shalom.